tubasuhuze mu kuri kibiganiro rya televiziyo y'u Rwanda ndi Barore Cleophas muri uyu mwanya turakira umwanditsi ariko twakire nabifuje kuganira nawe ku gitabo yanditse igitabo yakise Le génocide perpétré contre les Tutsis du Rwanda expliqué à ses enfants uwacyanditse ni Jean-Marie Vianney Rurangwa ikaze mu kiganiro igitabo cyanyu tugiye kuganiraho mwakise iri zina inyito genocide yakora abatutsi mu Rwanda isobanuriwe abana umubyeyi ayisobanurira abana be ndagira ngo munyemerere tubanze twakire n'urubyiruko turi kumwe hano turi kumwe n'abanyeshuri baturutse muri IPRC Kigali bitabiriye iki kiganiro bifuza kuganira n'umwanditsi kuri iki gitabo ikaze namwe kandi mwakoze kuza muri iki kiganiro Jean-Marie Vianney Rurangwa igitabo cyanyu mwacyanditse mu buryo cyangwa ibyo twakwita forma y'ikiganiro hagati y'umubyeyi n'abana be muri discours mu byo bita le discours socratique kuki ubu buryo ari bwo mwahisemo reka mbanze mvuge ukuntu igitabo cyavutse yenda murangwa neza muri mata 2019 habaye conférence internationale le génocide hanyuma haza kuba ikintu bita café littéraire yari cyo twakwita partie intégrante yari muri icyo muri conférence noneho rero niho abana abajeune hamwe bansabye ko nabandikira igitabo nk'umuntu usanzwe wandika kuri génocide bansabye ko nabandikira igitabo kisobanura génocide mu buryo bworoshye yewe rero ubu nasubiye Ottawa niho mbamba muri Canada niho nigisha nigisha igifaransa abakozi ba leta b'abangulofone ubu rero naraje nasubiye muri Canada plutôt ndacyandika noneho nkurikiza ku bushakashatsi nagize ngerageza kubushyira mu mvugo yoroshye mvugo yoroshye nk'uko wayibonye n'igitabo kirimo ubushakashatsi bukomeye akademike ariko nagerageza kubushyira mu mvugo yoroshye kugira ngo aba abajeune kuva ku myaka 12 kugera ku 17 n'ababyeyi babo n'abarimu babo bashobore kucyumva noneho babyumve neza bumve neza jenoside ubumenyi rero uburyo bwa dialogue kubera ko byubworoshye yuganira n'umuntu ukamusobanurira akakubaza ikibazo ukamusubiza biroshye kurusha kwandika igitabo biriya twandika muri universite n'isuveye ni ku genocide ukanyaruka cyandika ukurikije ubushobozi bwawe ubumenyi bwawe muri sociologie muri histoire muri anthropologie biroroshye noneho kugira ngo usobanure umwana akubaza ibibazo umusubiza niyo tuma rero abana mbajyana hamwe na se abajyana ku mamemoriyo nyamata gisozi mwambi bisesero noneho bakareba hanyuma bakaza kubaza ibibazo bibaza umuntu arinde se ariko se w'umuntu umwarimu nk'uko wayibonye se n'umwarimu wize psychologie sociale uzi histoire uzi sociologie uzi génocide asobanura ibibazo biriho mubaza byose mu buryo bworoshye ariko nuko rero nashatse kugira ibitabo kubera ko ni n'umwandi gusa ibice ikinamico ariko nako kajemo kugira ngo bimere nka sene ugene kuri sene noneho abaza ibibazo bagire ibyo bita interaction izi nzibutso enye uvuga mu gitabo urwibutso rwa génocide rwa Kigali rwa Murambi rwa Bisesero n'urwa Nyamata ko hari n'izindi kuki arizo washimye ko uyu mubyeyi asurana n'abana be ni shwa isanzwe y'umwanditsi cyangwa hari icyo kuri wowe nk'umwanditsi zihagarariye mu bijyanye n'ubumenyi kuri génocide yakora abatutsi mu Rwanda uretse ubundi ko ari nazo zirimo abantu ahambwe abantu benshi cyane abantu biciye benshi cyane ariko ubu ntarwibutse rusumba Burundi kuko abantu bose barangana niyo rwaba rurimo abantu 20 urundi rurimo miliyoni nicyo kimwe nabisemo
gutya ntabwo mu byukuri nafise nagize shwa ngo mvuge ngo nyamata niho akomeye kurusha handi cyangwa ibisesero niho nabyanye ntabwo ne kujyana abanyeshuri apita abana bose ku abana nase ku nzuzo zose ziriya rero zi represent izindi izindi nzibutso mu gitabo cyawe hari ahantu ugaragaza ko umubyeyi umwarimu abwira abana bati c'est le devoir de mémoire ni inshingano kwibuka buri mwaka ese utekereza ko abana bashobora kubaza umubyeyi wabo bati kuki buri mwaka habaho kwibuka ni ikibazo mu byukuri cy'abana ni ikibazo cy'abana kuko baranabibaza baranabaza uretse n'abana ariko hari n'abandi babaza tere kuki bahora bibuka ibintu bibi ibintu bibabaje kuki abantu babyibuka ariko rero ubu ni ukutamenya impamvu yo kwibuka justement kuko nkuko yabivuze abivuga muri gitabo umuhanga w'umunyamerika Santana George Santana aravuga ati iyo utibutse ibintu byabaye bishobora gutuma ubisubiramo undi nawe nabati donc celui qui ne se rappelle pas le passé est condamné à le répéter. On est dans mon philosophe, il trouve mon dage, il y a espace, car il y a espace. Alors vous gâtez, ce qui est arrivé est un avertissement, on dit français, on dit comme on dit français, on a bien dit, oublier est une faute. Il a été possible que cela arrive, il reste encore possible que cela arrive chaque minute. Il faut rappeler incessamment. Seule la connaissance de ce qui est arrivé peut l'empêcher de se reproduire. Ngo kwibuka ni ngombwa kwibagirwa nikosa kwibuka ibyabaye bishobora gutuma bidasubira kuko iyo abantu babyibutse bati ibintu n'ibibi n'amahano ntazasubire iyo uyibutse ukibuka ibintu ukuntu abantu bapfuye ukuntu uburyo bapfuye bishobora gutuma nyine ubyirinda prevention ntibizasubire niyo tuma rero kwibuka ari ngombwa naho atari bitanejereje ijisho cyangwa ugutwi kumva ibyabaye ariko ni ngombwa n'inshingano wanditse nko mu historien wanditse nko mu psychologue umuhanga mu bya sociologie cyangwa wanditse ushaka gusa gutanga ubumenyi bwibanze abakiri bato urubyiruko bakwiye kumenya kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda nize mbere yo kwiga sociologie nize littérature française haimaniga sociologie urera mu sociologue witwa Anthony Giddens umwongereza yaravuze ati le passé l'histoire si vous voulez c'est le miroir à travers lequel le sociologue doit regarder pour comprendre le présent donc uvuga ngo amateka ni nkindirwa mureba kugira ngo wumve ibintu by'umu ngubu kugira ngo ibintu ubukuntu bimwe bimeze ugomba kumenya histoire kumenya kumenya byabaye niyo tuma rero nanjye naho ntari atari formation yanjye atari byo nize bya histoire ndayikunda ndayiga kugira ngo numve ibi bintu genocide nayize nkurikije nyine ibitabo nagiye nsoma nanjye uretse nibyo nabonye nanjye ariko ibitabo nasomye bya histoire none sociologie cyangwa psychologie sociale bituma numva bimfasha gusobanura bya bintu abantu batumva neza batumva biboroheye nkuko wabibonye harimo ibyo twita concept psychologique sociologique ugomba kumenya kubera ko wazize bimfasha rero nabanje kwiga iy'abayahudi n'iy'abarumeniye none kugira ngo numve iy'iwacu kubera ko hari ibintu bisa byinshi cyane rero bisaba kubyiga ubushakashatsi gitabo n'ubushakashatsi ntabwo ari fiction ntabwo ari inkuru ntabwo ari mugani n'ubushakashatsi nagize icyo nakoze ni uko nabushyize muri dialogue kandi mu buryo bworoshye kugira ngo aba jeune batarashobora kujya muri université cyangwa batarumva ama concepts cyangwa kwiyumva facilement byoroshye bayumve hanyuma ko ndi historien et sociologue yego muri iki gitabo cyanyu umuntu asomye harimo ibintu byinshi harimo icyo nakwita insanganyamatsiko zigiye zinyuranye abana bona bashaka kubaza umubyeyi ariko byose kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda
kuri mwebwe ni iki umuntu yasigarana mu mutwe akaba yarabumvise neza cyane cyazo gikomeye cyane kuko ndanise byinshi urabibona ikintu tuvuge umuntu abati usomye igitabo wasigarana iki hari ibintu tuvuge bibiri bikomeye numva byaguma mu mutwe y'abantu cyangwa babwira abana bawe cyangwa abanyeshuri bawe Nouveau d'abord, yuko mbere ya byose nuko genocide. Genocide itandukanwa ni zinifu. Ni kundi kwica. Genocide iva muki. Iva magambo abiri, nimwe mu kigiriki kitwa genos. Bivuga peuple, race, ethnie. Mu kilatini caedere. Caedere bivuga kwica. Yavuye genocide. Kitaliano bivuga uccidere. Uccidere mu italiano kwica ubwoko noneho ubwo bwoko buhe mwita muri grammaire complément déterminatif complément du nom quel génocide none icyo gihe rero uvuga génocide y'abatutsi mu Rwanda génocide y'abayahudi y'uburayi mu Budage Hitler yagize génocide y'abayahudi nkuko abantu bagize régime yaririho yagize génocide y'abatutsi Nouveau génocide, n'abgaru kumuna fuye gusa, umuna azize icyaricyo, umuna azize ubwoko bwe, azize idini rye, azize ubwenegihugu bwe, azize ubwoko byo twita ethnie. Hanyuma ikindi nuko mu Rwanda hari abantu bibeshya, nk'abantu ngenda mu mahanga, hari abantu banditse ibitabo byinshi cyane, ntabwo ari genda nandika genyine, hari benshi turandika, benshi baranditse cyane, abazungu. Hano avuga uko ibintu bitameze bavuga histoire y'u Rwanda uko bishakiye babishatse gupfobya inkana cyangwa se kuko batabize nk'ikintu cyane bajya bavuga ngo indege yararashwe hanyuma aba genocide n'umwe namwe indege d'abord ubu nta burandi turamenye wayirashe kandi noneho niyo bamumenya na narimwe atanta bon kure yaso ndiye ishora ku justifier ku expliquer gusobanura impamvu habaye genocide nimumbwire umwana uri munda umwana ukambakamba umu cyesuru umusaza ari urwaye cyangwa uri muzima uruhare yagize munde mu rw'indege ku buryo bamwica nuba ntawe bihuriye byita pretext mu Budage Mudaye ntanga akarorero mu Budage tariki 6 kwezi kwa 11 1938 hari umuyahudi ariko uba mu gihugu cya Polonye witwa Herschel Feidel Greenspan ababyeyi baratwaye bajyana muri za camp aho babishaga byita Auschwitz amakambi abadage abanazi bishyiragamo abayahudi noneho umwana agenda ajya muri ambasade ya y'Ubudage I Paris mu France arasa secrétaire d'ambassade witwaga Edouard Ernst von Rath hashize iminsi ibiri mu Budage bwose batwika sinagoga ni za senyero z'abayahudi sinagoga ibihumbi 750 basenya amangazini nk'ibihumbi 2500 by'abayahudi bica babatwara muri za kambi 25 bica ibihumbi 3 umuntu akibaza ese ni urupfu rw'uwo mu secrétaire d'ambassade rwatumye mu Budage bwose bica abayahudi bangana gutyo ibyo byo byita pretext impamvu ni ideologie raciste antisémite donc irwanya abayahudi niyo yari mu Budage kuva imyaka myinshi cyane niyo no ya rwarufurwa yayitwa rya wa mu sokereza amasadi kaba imbarutso ni ndege n'icyo kimwe genocide yateguwe kuva kera hari ibinyemenyetso byinshi cyane pardon murabizi abahisori barabyanditse abantu babaganu barabivuze muza amajuru bane za kangura RTLM byavuga byose genocide yateguwe hanyuma no buriya guhanuka ku rupfu cyo ku indege ni pretext naho mundi
genocide ni ikintu gitegurwa kiva kuri ideology iyo bita ideology nyenga bitekerezo ya genocide niyo tumaye tugomba kwirinda iyo ndenga bitekerezo buri jambo wabyise concept buri jambo abana babajije umubyeyi muri iki gitabo urafata umwanya cyangwa uwo mubyeyi arafata umwanya akarisobanura arihereye mu mizi nkuko mukanya muntu abikoze muvuga muti genocide riva mu kiratini kigereki ni kigereki hanyuma umuntu asoma iki gitabo aribaza ngo nuko musanzwe mwarize ibijyanye n'ubuvanganzo cyangwa ni umutwaro wo kugira ngo usoma koko yumve n'impamvu amagambo runaka yagiye akoreshwa ubundi ni yego uretse ko n'ubundi n'izi bintu by'indimi ariko gusobanura amagambo ukayava imuzi ukanareba ukuntu akoreshwa muri iki gihe ni byiza cyane kuko tuzi ko amagambo ashobora kuba meza cyangwa akaba mabi yakoreshejwe nabi arica yakoreshejwe neza agakiza umuntu yavuze ati le génocide commence par les mots et finit par les morts donc uvuga ngo génocide itangirwa n'amagambo ikarangizwa n'imirambo iyo ni mugomba kwitondera amagambo ni mabi yakoreshejwe nabi akaba meza akagira neza yakoreshejwe neza kwirinda rero imvugo iharabika kwirinda imvugo ibabaza isesereza nkuko tubivuga twese twaba turi ku isi nta wiremye ntabwo dusa imana yaturemye tudasa kandi dusa kandi imana c'est un artiste ikunda harmonie des couleurs ikunda ibintu bitandukanye je tuma ibikoko bidasa abantu badasa ibyatsi bidasa ibiti bidasa niko imana yabishatse nta muntu ugomba kwicunda ngo nuko asa gutya cyangwa avanga cyangwa se avugura iminuru cyangwa ari muri idini nicyo itone amagambo ngene yasobanura kuko hari igihe akoreshwa nabi ndatanga example murebe nk'ukuntu inzoka ni jambo ni muzi kibi iyo bakwisa inzoka iyo umuntu numva bita dehumanization dehumanization cyongereza iyo bamaze kwita inzoka iyo bagiye kwica ntabwo babica umuntu babica inzoka rero umuntu uremereye kukwica kwica inzoka akwita inzoka akaba kugira igikoko ibyo byabaye rero ahantu hose habaye genocide habaye abantu genocide bagiye babanza ya groupe b'abantu kagatsiko k'abantu bashaka kwica bakabanza kubagira inyamaswa kubagira cyangwa ibintu biri munsi y'umuntu ibyo bita infrahumanization utamwise inzoka ushobora no kumwita ikintu igiti nk'abadage batwara abanazi batwara abayahudi musomye nko mu gitabo cy'umuntu witwa Primo Levi umuyahudi wa mbere wavuye muri kandi Auschwitz ari umurescapé yanditse igitabo cyitwa Sequestre un homme mu gitaliyani ngo si c'est un homme mu gifaransa niba ari umuntu aravuga ati aribuka babatwara muri mu mabus abajyana ahantu kuri station bagomba kubafata ngo babajyane Auschwitz umudage yabaza ati harimo combien de morceaux numva combien de morceaux c'est morsoni c'est vous me tiens Rwanda morceau de bois ingiga zibiti cyangwa se zibyuma nta ushize muri wagon nuvuga ngo niba harimo ati harimo 650 ni nk'ibiti twara nk'ibiti cyangwa ibyuma ntabwo cyo gihe bibagirwe ko mfite miko cyo gihe ntabwo wa muntu akiri umuntu urumuri utwaye ibiti cyangwa utwaye ihene cyangwa utwaye ibyuma ushobora kubikoresha ibyo ariyo utuma babana bafungiranaga ntibaruhumeke murumva nawe gutwara abantu amasaha 10, 12, 24 ahantu hafungiranye nk'uko batwara ibyuma cyangwa ibiti icyo gihe ntabwo ukiri umuntu voilà reka twakire ibibazo kuko twatangiye tubwira mwe mudukurikiye ko turi kumwe n'urubyiruko abanyeshuri bo muri IPRC bitabiriye iki kiganiro bifuje ku ganira na Jean-Marie Vianney Rurangwa ku gitabo yanditse ndagira ngo tubahe umwanya niba hari ushahugira icyamusobanuza yamusobanuza yego nta kibazo mwakwicara ukavuga amazina yawe hanyuma ukamubaza ikibazo urakoze nitwa Tresor Manzi ndi umunyeshuri muri IPRC Kigali nari mfite ikibazo ku gitabo mwanditse akenshi ku bana bavutse nyuma ya genocide
usanga dukunze guhura n'ikibazo ahanini iyo tugiye kwimbika cyane mu mateka cyangwa se kubaza ababyeyi bacu ibibazo byinshi dukunze guhura n'ikibazo cy'ihungabana cy'ihungabana yego ese abo bana mwatugira iyihe nama murakoze n'ikibazo gikomeye uko bo hari abantu babahanga bize psychologie clinique bazi bashobora kuba ya kubabwira ukuntu bakwifata imbere y'abo bana bashobora guhungabana nibyo nkanjye njya ngira théâtre iyo dukine théâtre ya génocide kera nkiri mu Rwanda ntaraba mu Rwanda hagiye twakinaga ukabona muri salle hari abana bahungabanye cyangwa n'abandi bantu ariko nanone bikaba hari nibyo nabo bikiza babyita catharsis catharsis collective ou individuelle n'ubwo ngo iyo uvuze ibintu byakubabaje ibintu biteye ubwoba meme wowe utashobora kuvuga biragukiza biragukiza ndibuka ko dukina théâtre Montréal Québec Québec tuvuye hano tujya gukina mu 2006 2006 twagiye ahantu muri salle tumaze gukina none umudame wari uri muri salle ararira ararira none turangije tubwira ati murakoze cyane kubera ko mwandijije kubera ko haje imyaka 13 ntarira none ndarize ibyandimo mwamvugiye byari byananiye kuvuga murabimvugiye birankize bimvuyemo urumva rero naho hari abahungabana hari nabo bakize hari nabo bikiza kuvuga ibintu byabaye muri genocide kubisobanura gusa hari uburyo ushobora kuvuga ibintu mu buryo bworoshye budatuma umuntu ahungabana igitabo munyisoma ni munyisoma kimwe n'indimi zose mu gifaransa no mu cyongereza ndibona kino mu kinyarwanda no mu kiswahili n'indimi nyinshi cyane muzareba ko ushobora gusobanura ibintu bitarinze kugungabanya umuntu hari uburyo bitewe n'umwanditsi uko yanditse cyangwa umuntu ugira teatro ukuntu yakinnye amateatro yanjye en general ntabwo ngunganya abantu urumva rero guhungabana hari abantu babisikologi babimenyereye icyo gihe wabagira inama ariko icyo nabwiye ni uko gukina imyanya genocide bikiza yego twakwakira undi murakoze amazina nitwa Deogratias Nisonere iki gitabo twabonye kibanda cyane cyane ku kiganiro hagati y'umwana n'ababyeyi y'abana n'ababyeyi akenshi urumva mu by'ukuri ikiganiro ibibazo tubaza ababyeyi hari amakuru baduha ariko ababyeyi bose ntago batanga amakuru amwe ese nk'abana bafite amakuru atariyo kuri genocide abo bana bo bafashwa nande rero ni nk'uko abantu bandika nk'iyo nandika tumaze kwandika kuri genocide turi benshi cyane ari abanyarwanda ari abazungu ari abandi banyamahanga ntabwo twandika bimwe nibyo mushobora gusoma ibintu ni nka kuriya mwumva za YouTube ibiganiro kuri YouTube hari ibyo usanga abantu bivuga genocide ukundi bayipfobya bari n'abayihakana kandi bize abo bantu bandika ibitabo bigasoma icyo ni ikibazo abantu bakunze kumaze barakimaje muri kafe riterere muri 2019 abajene nkamwe byagenda gute kugira ngo twese tuzasome bimwe twumve bimwe ntibishoboka kuko nk'uko nyine mbivuze abantu turatandukanye bitewe n'uko umuntu yabaye bitewe n'uko umuntu icyo umuntu ari cyo gusa ni ukumenya gutandukanye namwe mugasoma mukareba mugasoma ibitabo byinshi mukumva ibintu byinshi cyane mugakurikira abayobozi banyu ibyo biganiro bavuga impuguke muri sena muri parlement mu ishuri mukagerageza kumva ko hari abantu bavuga genocide ukundi ngo rero nk'ababyeyi rero ababyeyi bashobora kutavuga genocide kubera ko batayisobanukiwe nabo ntabwo nk'uko nabivuze ibi ni rosheshe ni ubushakashatsi hari ibibazo ushobora kubaza umwana ashobora kubaza se akaba adafite ubushobozi bwo kubimusobanurira ngo gituma wamwete gusoma ibitabo by'abantu b'abahanga babyanditse hari n'ababyeyi badashobora kubwira abana babo badashaka kuvuga genocide bavuga ati ibyo bintu simbishaka hari n'abandi bashobora kubivuga kubera ko yenda bafite nka bene babo bafite uruhare muri genocide nabyo bibaho ibyo ngibyo murabizi urumva rero nta kundi kuntu icyo kibazo cyakemuka atari uko umunyeshuri cyangwa umwana akuze yakwiye kugira rusheshe akazasoma akumva ibiganiro bikorwa nko muri iki gihe cya genocide cya commemoration
nta kundi nibwo buryo hanyuma mukamenya ko genocide avugaho kimwe hari abantu bayivuga ukundi bitewe n'inyungu bifitiye cyangwa n'ukuntu bashaka kwivuga voilà ego twakiri uko mazina yange nitwa Muhoza Liliane kibazo nashaka kubabaza cyenda gusa cyamugenzi wange yarabajije ariko bitandukanaho gato umubyeyi udashoboye cyangwa udashaka kubwira abana be amakuru kuri genocide mumufata gute ese iyo hari umwana ugerageje cyo ni cyakabiri ugerageje kwishakira amakuru yenda atayakwiye ku babyeyi ni ihe nama mwamuha ko hari igihe umubyeyi ashobora kumubuza ko yenda yinjira mu makuru ya genocide bitewe n'icyo umubyeyi ashobora kuba yikanga cyangwa se n'impamvu zitandukanye ni ihe nama mwagira uwo mwana kugira ngo abashe kumenya amakuru neza atayakuye umubyeyi we nk'uko yamuhisha uni muri sociologie sociologie tuvuga ko hari ahantu henshi cyane umwana ashobora kubana kuva na education muri famille mu ishuri mu rungano no mu itangazamakuru aho ni ahantu umuntu avana irema nubwo rero ngo niba umubyeyi adashaka kubwira umwana we cyangwa atabishoboye azajya mu ishuri umwarimu azabimubwira bagenzi be bazabivugana nuko twagiye twiga natwe uzabisoma mu gitabo ubyimenyere ushobora gusoma ibintu so atazi mvuga igifaransa papa nta gifaransa yarazi nicyo nize mu ishuri abarimu banjye bakingishije urumva rero hari ibintu byinshi cyane nigishije kubera ko nasomye mujye musoma mukunde gusoma mu ruhuke cyane za WhatsApp musome n'ibitabo kuko ni ikibazo gihari kuko twandika ibitabo ariko nk'ubu wabaza ati ibitabo mumaze gusoma by'abanyarwanda kuri genocide ni bingahe mwavuga iki ko benshi ntibabisoma hasigaye ari ubunebwe mu banyeshuri sinzi niba mu ishuri ubu ngubu twebwe twishaka igifaransa kera twagombaga kubwira abanyeshuri ngo baresume basome igitabo buri kwezi umwe azagire summary y'igitabo buri kwezi sinzi ko bakibaho ubu ngubu kandi tukabikota tukabikora amanota ubu rero ndibaza ko n'abarimu bakwiye gusubira kuri iyo habitude iyo ntuzi ya kera yo gusomesha abana bikaba itegeko mu ishuri kuko udasomye ntabwo uzabimenya ubwenge burarahurwa ubivana mu ishuri uvana mu biganiro ujyana n'abasomye uvana mu byo mwarimu yakubwiye no muri bagenzi bawe ndumva rero nyine nk'uko pour mon résumé amagambo make navuga ngo mukwiye namwe kujya mwishakira niba papa wawe adashobora kukubwira genocide wowe uzibarize wisomere ibitabo birahari byinshi cyane ubaze bagenzi bawe ubaze mwarimu kuko mwarimu afite inshingano zo gusobanurira genocide mwarimu ashobora kukubwira n'ibintu papa wawe atakubwiye cyangwa mama mumenye ko n'ababyeyi banyu si bose bize bashobora kubasobanurira ibintu byo gusobanurira genocide bisaba kuba warabyize kuko genocide kuyivuga ni kwinshi cyane hari ibyo bita literatist testimonial ni ukuvuga ngo wowe uvuga ukuntu wabaye muri genocide ahantu wari uri wakwishe washatse kukwica aho wihishe ariko nk'ibintu nk'ibya ideoloji byo kuvuga ngo bigenda gute kumugira ngo umuntu agira aho yica umuvandimwe yica se yice nyina yica umugenzi we biva guki ibyo ni ibintu biga ibyo rero biva kuri ideoloji barayiga ukuntu ikora ukuntu igira umuntu igikoko ari uwica ikamugira igikoko akamugira inyamaswa birigwa ibyo ngibyo cyangwa uwicwa nawe akaba bamuze inyamaswa ugomba kwishakira rero yego sinzi n'ibibazo byombi yari yabajije mubisubije hari kimwe kitasubijwe umubyeyi udashoboye cyangwa udashaka kubwira abana amakuru kuri genocide mumufata gute mwebwe nk'abanditsi b'ibitabo turamugaya rwose turamugaya kuko umubyeyi afite inshingano zo kwigisha umwana we kumuha ibyo ashoboye kumuha ibyo ashoboye kumuha mwarimu azayo ariko nawe amurere kuko genocide iratureba twese kuko nutayimubwira abandi bazayimubwira azayumva mu muhanda azayumva mu bitabo azayumva kuri televiziyo azayumva hanze ni ukuri ababyeyi njyewe nk'umwanditsi nk'umubyeyi yose kuko nanjye abana bagenda babwira n'abuzukuru mbashishikariza kubwira amateka y'u Rwanda abana babo bafashe abarimu yego reka twakire ikindi kibazo kimwe hanyuma nanjye ngira ibindi mbaza niba hari yego murakoze nitwa Agrippine Munezero ongera ijwi nitwa Agrippine Munezero nanjye nari mfite ikibazo ese mubona uburyo mubonamo amakuru
I mean muhereze urubyiruko amakuru ku bijyanye na genocide buhagije cyangwa se hari uburyo bundi bwo kongera amakuru kugira ngo babashe gusobanukirwa birushijeho icya kabiri reka manze n'ishyira icyo ngicyo reka banza subiza icyo nibyo kwandika nibyo gusoma iki ni mfashisho ni mfashanyigisho imwe gusoma iki kwandika igitabo nk'iki ngiki gishobora kuba ari iki genre dialogique donc mwana aganira na se mais noneho washobora no kuba inkuru tubwe nka novel roman mfite igitabo kindi inkuru noneho nahimbye umwana umuntu akajya hanga akajya gutya akamenya akaviva genocide akahanze exil iki byose inkuru mpimbana ariko ivuga ibiriho iyo ni uburyo hari theatre hari kinamico muswahili ya radiophonique ziri azo muri radio nazo ni ibintu byo gutuma zigisha abantu noneho hari genre yindi bita bande dessinée hari abantu bikora hari umuntu nzi wabaga muri Canada witwa Rupert yagize genocide ashyira mu mabande dessinée abana bakareba amashusho n'amagambo murabikunda abana bakiri bato barabikunda iyo ni uburyo bwo kwexplika genocide mu buryo bworoshye hari uburyo bwinshi cyane urumva kuvuga ko kuri mwe hari style yagenerwa urubyiruko n'abakiri bato yego kuko ifu kureba nyine urubyiruko aho rwarugeze nk'ubu igitabo cyanjye ni cy'abanyeshuri ba secondaire batari ya 12 imyaka 17 n'abarimu babo n'ababyeyi babo ni igitabo ntabwo igitabo cy'abana si igitabo cy'abana ni igitabo cy'abanyeshuri b'abajene n'ababyeyi babo n'abarimu babo kuko umwarimu nagisoma cyangwa umunyeshuri umubyeyi nagisoma umubyeyi ushobora kumva igifaransa cyangwa icyongereza azabona ibintu bimufasha gusobanura umwana we ikibazo cya kabiri ese hari uburyo mubasha gukurikirana urubyiruko kugira ngo mumenye niba amakuru mubaha abageraho cyangwa babasha kubyumva nk'uko message mwabahaye riri ubundi nari nasabye ko nk'uko abajeune bansabye ko igitabo cyajya mu mashuri yose y'u Rwanda kuko ni mu cyongereza no mu gifaransa noneho icyo gihe abarimu bajya babaza babaha interrogation kuri genocide ku bibazo ku gitabo ya resume bakagira débat bakadiskuta ku bintu basomye bakungurana ibitekerezo ku bintu bagisomyemo nk'uko tubijyana bwana barore ni ukuvuga ngo birashoboka gukurikirana noneho rero mufite ndibaza ko mwigana civisme n'amatorero mu ngando aho hose ndibaza ko basobanura ibintu bya genocide amateka y'u Rwanda kuva kera kugeza kuri genocide numva hari uburyo rwose bwo gukurikirana ko abana bumvise neza inyigisho zivuye mu bitabo bya kuri genocide no ku mateka y'u Rwanda cyanyuma wumva ari nko ku myaka ingahe cyangwa ku kigero kingana gute umwana aba ashobora gusobanukirwa birushijeho ibijyanye n'amateka ya genocide numva yewe nk'uko ndi umwarimu nayo ndi kuko nigaga kera nkinga namwe cyangwa ni munsi yanyu ntangira secondaire 13-14 numva aho ngaho wanditse nk'uko nabyanditse muri langage yoroshye mu magambo yoroshye ukanasobanura ugatanga amexample igitabo ikintu nashyizemo ni uko umubyeyi iyo amaze gusobanura concept atanga akarorero uturorero twinshi cyane ku buryo akandi akamenya akabaza niba umwana yumvise akabaza ati wabyumvise neza mwese mwabyumvise bagasubira twabyumvise utabyumvise akongera akabaza ku buryo amwumva ndi umwarimu igitabo cy'umwarimu kuko ni umwarimu nk'uko nigisha mu ishuri niko nacyanditse hanyuma ariko bagitekereza n'ibindi bakubaza hari umuntu asoma iki gitabo cyawe abona ko aba bana na se isa afite ubumenyi buhagije buri hejuru cyane abana nabo barabaza ibibazo bikomeye biri hejuru bigaragaza ko hari amakuru basanzwe bafite ndetse bashaka bafite n'inyota yo kubimenya ndashaka kukubaza niba mu by'ukuri
hari abana hari kiciro cy'abana kidakwiye kubwirwa aya makuru hitwajwe ko ari bato ko ari abana oya pa kudakwiye ahubwo ese abo bana nk'abana afite umunyaka 8 hari umwana uje muri bashobora kubona sagiye muri commemoration akamaze ati mugiye gukora iki tugiye mu kwibuka ese kwibuka ni iki kwibuka genocide aba kwibuka genocide yakorewe abatutsi se genocide ni iki ari abana icyo kibazo barakibaje ikibazo abana bambaza babajije biragoye kugira ngo musobanure umwana nk'iki gitabo ntabwo umwana mu myaka 8 yasomye igitabo cyumve nawe yabaze igifaransa yasoma yafoyisoba neza mu mtifisi avuga igifaransa neza ariko ntabwo namwe gitabo yasoma amagambo ariko ntabwo yabyumva nubwo rero hari urugero hari nabuze ngo apati nk'imyaka 14 kugeza kuzamura niho umwana yakumva ikintu cyitwa genocide genocide 12, 13, 14 kuzamura ariko nk'abana y'imyaka 10 wa kwibasobanura kuko nyine nicyo kibazo ese bo bagomba kutabimenya oya ubwira nyine ko habaye genocide habaye intambara hanyuma abantu babi bakazana ingengabitekerezo ku kwangisha urwango none bakica abandi babahora uko baremwe kugeza kubabwira mu magambo make ariko muri rusange utajya muri detaye kuko ntabwo wabyumva neza cyane ubushobozi bwo kubyumva hanyuma mu gitabo hari wavuze ku rwibutso rwa Bisesero ruravuga ngo c'est un chef d'œuvre artistique sur un sujet macabre mu yandi magambo niho kuvuga ngo urebye imiterere imyubakire y'urwibutso rwo mu Bisesero artistiquement mu buryo bw'ubugeni rubakitse ariko icyo rwibutsa ni kibi birabujijwe ku rwibutso rwagira justement uwo mwihariko artistique oya da no oya urezi ni nani umwe n'ibihugu Israeli France Udage hano se ari inzibutso za genocide zubatse neza cyane ahubwo utanabizi wahuti oh mbega inzu nziza gabyo nini ha ni nk'iyo ugiye ku rusororo hari imvugo nazi zubatse neza cyane artistiquement c'est beau ariko naho ari imva ariko zubatse neza umarchitecte yubatse neza yubatse neza naho ibyivuga birimo atari byiza ibyo ni c'est vraiment ni ibintu bitandukanye ariko ntabwo byabuze ntabwo bihindura wasabye ko muri Afurika bavuze ngo kwibuka kwiza kandi kuzagira umumaro ni nuko n'ibihugu byinshi bya Afurika nabyo byabiha agaciro mu gitabo cyawe ni kuvuga kubera iki kubera ko genocide ntabwo ari ireba abanyarwanda gusa genocide buriya ni icyaha kiri bisi yose nicyo gituma bari basaba yuko ibihugu byose muri Afurika nabyo bizajya byibuka tariki ya 7 Mata nkuko mu bihugu bimwe Canada France bari babikora babikoze ubu ngubu muri Canada Rosette naho turibuka genocide bafite umwanya wo kwibuka genocide y'abatutsi Afurika rero hari ibihugu byinshi nyongane n'abanyafurika tubana usanga benshi batanazi batanayize aye bonye yumi cyana kane micana wala nuko ibona ntabwo benshi basobanukiwe genocide ariko tugenda nyine nk'ubu bitabo hari bitabo biri muri za West Africa hari umwarimu wabijyanyeyo avuga ati nasanze mu mashuri yanjye abanyeshuri batazi genocide ati rero iki gitabo kiramfasha kuyibabwira kugira kuko genocide nyine ni nk'uko twibuka genocide y'abayahudi na isi yose igomba kwibuka genocide y'abatutsi kuko ni icyaha kireba inyokomuntu ntabwo kireba abanyarwanda gusa kireba abantu bose abantu yego reka twakire ibibazo bibiri hanyuma dusoze niba hari abumva hari icyo babaza umwanditsi twabaha umwanya yego ufashe mikorofone murakoze amazina yanjye nitwa Murenzi Janvier ongere amazina ni Murenzi Janvier ndi umunyeshuri muri IPRS Kigali iki gitabo nk'uko mukitubwiye natwe turi buze kugisoma Nazeni mufite amafaranga mubigure kuko tubibonye ni ikiganiro hagati y'umubyeyi n'abana bagenda basura inzibutso ariko hari ababyeyi
badafatiye ambere ngo bajyane abana ku nzibutso bamenye amakuru yisumbuye kuri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda abo babyeyi ni iyihe nama mwaba ni nka kwa kuri nabivuze ndabacyaha uko inzibutso ikiza cyazo akamaro kazo nukwerekana ngo dore ibintu byabaye ntabwo ari ibintu by'ibihimbano ni murebe iriya myenda iri hariya ni murebe iriya mpungano numa nta mpungano y'umwanzi ni murebe aya macumu ni murebe ibihanga bari abantu bambara imyenda ni ibintu byabayeho ntabwo ari ibihimbano iyo bituma ubwo rero babyita mu gifaransa preuve materielle ngo ni ibintu bifatika ni ibimenyetso bifatika yuko habaye genocide abanegationiste mu bihugu byinshi cyane habaye genocide bakunze kubisiba abadage batsinzwe abanazi batsinzwe basenye amakambi kugira ngo isi itazabacira urubanza ariko ntiyabura ibisigara ntiyabura abasigara ko ntawe ushobora kwica abantu ngo baragize ntawe ushobora gusubiranganya ibimenyetso byose hasigara ikintu tujuru cyerekana ko habaye icyo kibi iryo shyano noneho rero ababyeyi rero nababwira ko rwose ababishoboye bazajya bajyana abana babo kureba inzibutso naho bitaryoshye bitabereye ijisho kureba ariko ni ngombwa ni inshingano nk'uko bivuga mu gitabo hanyuma dusoza Bwana Jean-Marie Vianney Rurangwa mwanditse iki gitabo ariko mufite n'amakuru cyane cyane naho muri Canada aho muba makuru yuko abakiri bato bamwe bari mu bitabira ibikorwa byo guhakana no gupfobya genocide abaye badahari bamwe bataravuka wakurikira rimwe na rimwe ugasanga biraterwa nuko c'est un genocide expliqué aux enfants à ses enfants ugasanga bamwe binjiye muri uwo mujyo w'imitekerereze n'imigirire kubera ko n'ababyeyi babo bayibabwira muri vajone bashaka aba bantu iki gitabo cyawutekereza ko cyababera umuti wo kubakiza mu gihe uburyo babiganiririzwamo cyane ko n'izo nzibutso bamwe batazisuye batahageze byabavura kuko iki gitabo barakiguze cyane muri Canada nihumba mu mijyi myinshi cyane mfite abantu bange babaha kuko birabafasha bifasha ababyeyi babo bifasha abarimu babo kubigisha genocide kandi bavuze rwose bamwe ko bagikunze cyane kuko kibexplika kibasobanura mu buryo bworoshye genocide hanyuma rero abahakana barahari n'abapfobya hari n'abadahakana ubu ngubu biragoye no guhakana genocide ahubwo bagira ibyo bita revisionisme nko kuvuga ngo niba harapfuye abatutsi hari n'abahutu bapfuye ugasanga baravuga ukuntu bitameze bipfobya genocide hari noneho ubu ngubu hari abagezeho banavuga ko nta genocide yabaye kubera inyungu zabo ibyo bintu rero kubirwanya ni gute kubirwanya njye nk'umuntu avuga ngo nta kuntu kuko hariya bafite liberté d'expression bafite liberté d'expression umuntu avuga icyo ashaka nta umuhore ko yavuze ikingiki bati njyewe ni nkwitwa nk'abazunguka umuzunguka zitwa Yudi Rival ati yanditse igitabo kihakana kipfobya tuvuge ariko ajya kuri radiyo igitabo cye cyabaye translated mu zindi ndimi arajya mu biganiro amakonferensi ntawe uzwa kumuhagarika hari iwabo afite n'abandi bantu hanze bamwumva bashaka kumva ibyo avuga nta kuntu babihagarika kubihagarika ikintu umuntu akora ni ikintu uvuga ngo reka nanjye nandike iyindi version noneho publike niko mpamvu mvuga wisomere wowe uzajuje wowe ubwawe urebe nawe ntabwo ushobora kubuza abantu kwandika ibyo bashaka umubyeyi bigeze no kukibaza aba banyeshuri ba IPRC bakubajije ngo umubyeyi utabishoboye utabishaka wahitamo kuvuga ngo sinshaka kubivugaho azabyimenyere namara guca akenge yabagize nabi yabakoze guhitamo kwiza ugereranyije n'ubivuga ariko akabigoreka utabizi utabona ushobora kubisobanura yakwicikira wa mugani umwana akazabyiga mu ishuri akabwirwa n'ababizi n'abisobanukiwemo ariko uwo nacyaha n'ubizi ariko ntashobore kubwira umwana we ngo amufashe kumva ibintu byabaye kuko hari abantu bagira ngo iyo uvuze ibintu byabaye
wagira ngo ni wowe uri coupable uri ushinjwa no ni histoire ni ibintu byabaye amateka yacu tugomba kwemera ko yabaye nta uzayazozwa nta wowe bazakubaza ngo baza guhora genocide ntawe wakoze kwivuga yo ntacyo bitwaye faut kwibwira abana kuko ni histoire le génocide fait partie de l'histoire du Rwanda ntago nta uzayumva hausua kuyungira izavuga imyaka yose hanyuma se nk'umwanditsi nanone yego uratwereka abana babishishikariye kubimenya n'umubyeyi ushishikariye kubasobanurira ndetse akabajyana no kunzibutso bakazisura yego reka dutekereze noneho n'abana baba badashishikajwe nabyo badashaka no kubimenya harabo bitaho n'abadotcom bari mu yindi si yabo kabisa ibingibi rwose n'igihe kigera bakavuga bati cyagiye cyaje bakaba bagasa nabo bayi disconnected bakazagaruka mu buzima igihe cyo kwibuka ya minsi yo kwibuka irangiye abatabyitayeho ari bato danje ibategereje n'imeze ite kuri wowe mega nibyo twavugaga nyine utibutse ntabwo ushobora gusubiramo ibintu ushobora gusubiramo l'histoire se répète iyo itamenye itame iyo itizwe ngo abantu bayimenye abo bana rero numva rishingano z'ababyeyi bizaba barimo babo zaba z'ubuyobozi yose ubuyobozi hari amatorero hari ingando aho niho bagomba kujya bakangurira abana kwiga genocide kuyumva ni amateka y'u Rwanda ni amateka mabi ariko y'u Rwanda yacu tugomba kwemera tugomba kubwira kuko ni mwebwe ejo muzabwira abanyana banyu umwana wanyaze ejo umwana azakubaza ati gisozi yariya fite ibintu nibiki nuzi nutabizi nutabyiga ngo ubyumve ngubu uzamubwira iki uzamusobanurira iki kumukunguma kubizi nako kugira ngo uzamusobanurire iyo tuma rero ugomba ukangurira mu nzego zose ari mu ngando ari mu ishuri ari mu biganiro kuri televiziyo mukora mu banyamakuru ukangurira abana kumva histoire yacu amateka yacu urakoze cyane reka mu gusoza dushimire Rurangwa Jean-Marie Vianney mu gitabo cye yanditse le génocide perpétré contre les Tutsi du Rwanda expliquer à ses enfants agize ati ni byiza ni inshingano kwibuka no kwibukiranya no kwibutsa no kumenyesha abatazi ibyabaye kugira ngo amateka hatazajya urusubiramo ibyo ngibyo ayo makosa ibyo byaha ibyo byagwa akaba yabigarura ariko avuze irindi jambo aravuga ngo aho kubibwira nabo umwana ukamuyobya ukamubeshya waceceka hari abandi babimwigisha neza akazaba umuturage mwiza w'isi n'igihugu murakoze reka tubashimire kandi dusoreza murakoze cyane namwe